dusenga imana mana data twese mu ijuru tuguhaye icyubahiro abanye natwe uraturinda turagushimira uyu munsi mwiza nawo uduhaye n'ay'amahirwe by'umwihariko uduhaye kuvuga ijambo ryawe turasenze kugira ngo wuzuye ubikoreshe kugira ngo umuntu wese ugiye kuritegera amatwi avumbure muri ryo ubushake bwawe kuri we kandi imitima yacu yose ihumurizwe nawe byose bigende nk'uko wabigambiriye mu izina rya Yesu Kristo. Amen. Mbaje kubasuhuza. Mu bisanzwe nitwa Pasteur Emmanuel Ndabibona, abandi umushumba uyoboye paruwase ya Gihundwe mu itorero ry'akarere rya ADEPR Rusizi riherereye mu rurembo rw'iburengerazuba muri iki gihugu cyacu cy'u Rwanda. Muri uyu mwanya ngize aya mahirwe yo kuganira ijambo ry'Imana, ndagira ngo dutangire dusoma ibyanditswe byera mu butumwa bwiza bwa Yesu Kristo bwanditswe na Luka igice cya 7. Tugasoma duhereye ku murongo wa mbere tugeze hepfo gatoya ku murongo wa 7. Dusome twumve uko hatubwira. Nuko ayo magambo yose amaze kuyabwira abantu, ajya i Kaperinawumu, ariyo umutware utwara umutwe w'abasirikare, yari afite umugaragu we akunda cyane wari urwaye yenda gupfa. Uwo yumvise inkuru ya Yesu amutumaho abakuru b'Abayuda kumwinginga ngo aze gukiza umugaragu we. Nabo basanze Yesu baramuhendahenda bati, n'umuntu ukwiriye ko umugirira utyo kuko akunda ubwoko bwacu ndetse n'isinagogi yacu ni we wayitwubakiye. Yesu ajyana nabo, ageze hafi y'inzu uwo mutware w'abasirikare amutumaho inshuti ze ati, nyagasani ntiwirushye kuko bitankwiriye ngo winjire mu nzu yanjye. Nicyo gitumye ntekereza ko bitankwiriye ndetse ko nza ahuri ubwanjye, ahubwo tegeka umugaragu wanjye arakira. Amen. Iki cyanditswe tumaze gusoma, nashatse ko tugiheraho tuganira ijambo ry'Imana rifite intego ivuga gutabarwa n'Imana. Ubundi gutabarwa n'Imana ni hejuru y'imbaraga zose. Igihe abantu badafite andi mahitamo y'icyo gukora, Imana iba igifite icyo yakora. Abantu nibavuga ngo oya, rimwe na rimwe ntidukwiriye kubarenganya kuko bafite aho imbaraga zabo zigarukira, ariko Imana yo iba igishobora kuvuguruza ibyo igategeka, kandi byitegetse bikabaho. Byigeze kubaho mu gihe cya Daniyeli, bafata Saduraka, Meshake na Abedenego babajugunya mu itanura ry'umuriro ngo bapfe, ariko Imana itegeka ibinyuranye n'ibyo, bava mu itanura ari bazima ndetse nta n'umwotsi ubanukaho. Mu gihe cya Esteri naho byarabaye, bagombaga gupfa Abayuda bose, amatangazo yatanzwe, ariko Imana ikora ikinyuranyo abantu babaho. Mu gihe rero tuganira aya magambo Imana yashyize ku mutima wanjye, ndagira ngo tuzamure icyumviro cyacu cyo kwizera Imana, maze imigozi yacu yo kwizera tuyifate, tuzirikire Satani ku nkingi ze zange bishoboka, kuko twebwe Imana yacu irashoboye. Yesu yatanze itangazo nkunda ati, byose birashoboka iyo umuntu yizeye. Muri iki cyanditswe twasomye, nasanzemo amahirwe y'uburyo butatu uyu mutware yari afite, kandi ayo mahirwe niyo yamuhesheje gutabarwa na Yesu.
mahirwe ya mbere nabonye uyu mutware utwara umutwe w'abasirikare yari yarumvise inkuru za Yesu, yari yarumvise ibitangaza Yesu ajyakora, yari yarumvise ko umwami Yesu afite imbaraga, yari yarumvise ko ibinaniye abantu umwami Yesu we abishobora. Ayo makuru yari ayafite. Ubu ni ubutunzi bukomeye buri mu itorero ry'Imana bwitwa ubuhamya. Ubundi iyo dusenga amasengesho, uburyo dukoresha dusenga ni amagambo, ariko ubuhamya bwo urya ntabwo ari amagambo, ahubwo ni ikigega cy'ibyo imbaraga z'Imana ziba zarakoze. Abakristo bakwiriye gutinyuka bagahamya ibyiringiro bafite ku Mana yabo, bagahamya ibyo bazi Imana yabo ishoboye gukora, bagahamya imirimo yayo bigeze babona. Ubu isi yose ihangayikishijwe n'iki cyorezo cya coronavirus, kandi koko giteye ubwoba. Ayo niyo makuru twumva, niyo majwi turi kumva, turumva buri munsi abantu bashyashya banduye icyo cyorezo, turumva buri munsi abantu bapfuye, turahinda imishyitsi, tukagira ubwoba, tugushyiraho ingamba rimwe na rimwe, ndetse abantu bakazifata nk'ingamba zibakomere kuzishyira mu bikorwa, ugasanga ibintu biri gutonda abantu. Muri rusange amakuru turi kumva ni amakuru y'ibintu bibi biri kuba hirya no hino, ariko ndagira ngo mbabwire ko mu itorero ry'Imana hariyo andi makuru, hari ikigega cy'andi makuru, kandi atari amakuru mabi, ahubwo yo ari amakuru meza y'ibyo imbaraga z'Imana zakoze. Dufite ubuhamya ku Mana yacu ko hari abantu bigeze barwara indwara z'ibyorezo zikomeye nazo, kandi Imana ikazibakiza. Ejo bundi Imana yahagaritse icyorezo cya Ebola. Imana ifite ibintu yakoze byatuma tudatinda cyane ku makuru y'ibibi ngo bitume twiheba cyane nk'abadafite imbaraga z'Imana, cyangwa Imana ifite imbaraga zishobora gutabara. Imana ifite imbaraga kumva inkuru za Yesu, tukongera tukazi zinjiramo, tukazisesengura, tukamenya imirimo umwami Yesu yagiye akora, byatwongerera imbaraga, n'ikiraro gikomeye twakwambukiraho tugakomeza kwizera no mu bihe bikomeye nk'ibi ngibi. Ndasaba ko burya abakristo bari bakwiriye gutinyuka, bagatinyuka bakavuga Imana, bagatinyuka bakavuga imbaraga z'Imana, tukongera tukibuka imirimo itangaza Imana yagiye ikora. Amahirwe ya kabiri nasomye muri iki cyanditswe, uyu mutware utwara umutwe w'abasirikare, Bibiliya yavuze ngo yakundaga ubwoko bw'Abayuda, yatumye abakuru b'Abayuda ngo bagende bajye kumwingingira Yesu. Bageze kuri Yesu baramubwira bati, rwose umugirire neza kuko akunda ubwoko bwacu. Urukundo rw'uyu mutware utwara umutwe w'abasirikare rwaramamaye cyane, ndetse Yesu hano yaruhaye agaciro. Kubera iki? Yari umusirikare wo mu ngabo z'Abaromani, kandi muri iki gihe Abaromani bari bafite Abayuda nk'abanzi babo, bari bafite Abayuda nk'abantu badahuje, ndetse kumva ko Yesu ari umwami w'Abayuda byari bifite ikintu kinini cyane bivuze ku ngoma y'Abaromani yari iriho muri icyo gihe. Ariko ngo nubwo byari bimeze gutyo, byari kuba hari nk'amahanga abiri ashyamiranye, ariko uyu mutware utwara umutwe w'abasirikare w'ingabo z'Abaromani ngo agahindukira agakunda Abayuda. Ibi byaryoheye Yesu cyane, kubera ko Yesu nawe yari yarigeze avuga ati, mbega ho, nimukunda ababakunda muzaba murushije abandi iki? Ahubwo nimujya gukunda, imbago z'urukundo rwanyu zaguke cyane, mukunde n'ababana. Uyu mutware utwara umutwe w'abasirikare abishyira mu bikorwa. Yesu yumva biramwuzuye, yumva biramuryoheye, aravuga ati, uko byagenda kose uyu muntu ufite urukundo rurenga abantu badahuje
kwizera badahuje imyemerere badahuje imyumvire badahuje ubwoko uyu muntu ndamutabara byanze bikunze ndagira ngo ngaruke kuri iki kintu cy'urukundo biradukwiriye muri iki gihe ko tugaragaza urukundo gihe kimwe Yesu ari kumwe n'abigishwa be baragendaga bahura n'abigishwa ba Yohana umubatiza babona abigishwa ba Yohana umubatiza bambaye impuzangano imyambaro isa noneho baraza babwira Yesu baramubwira bati ariko urabona ko imyambaro y'abigishwa ba Yohana umubatiza ari imyambaro myiza rwose natwe watwemerera tukambara uniforme tukambara imyenda isa ninkaho bakamubwira bati niba utagira n'ubushobozi ubwo kutududeshereza turangira igitambaro wenda wowe wabushimye twebwe tuzishakira uburyo ariko natwe tujye tugira ibintu bituranga ko turi abigishwa ba Yesu ariko Yesu abasubiza ijambo rikomeye arababwira mu mwebweho nimugende mwambare urukundo kuko nimwambara urukundo nirwo abantu bazabamenyeraho ko muri abigishwa banjye by'ukuri dukeneye rero kuba abigishwa ba Yesu by'ukuri kandi kugira ngo tugere kuri icyo gipimo cyo gutabaza Imana ikadutabara ni ngombwa ko tuba dufite muri twebwe urukundo Imana itugirire neza cyane amahirwe ya gatatu nabonye muri iki cyanditswe uyu mutware utwara umutwe w'abasirikare ngo yari yaragize uruhare ku bikorwa by'inzu y'Imana icyo gihe abayuda birumvikana basengeraga aha mu isinagogi nkuko Bibiliya yabivuze ariko aho hantu habo gusengera icyo gihe ntabwo hari haraboroheye kuhabona kubaka byari byarabasabye ubushobozi ndetse ubukomeye ku buryo byari byabagoye reka mvuge ko bari bibuzemo ubushobozi bwo kwibonera ahantu bajya basengera ariko uyu mutware utwara umutwe w'abasirikare badahuje ubwoko bahanganye muri icyo gihe aravuga ati si byiza ko abantu babura ahantu basengera reka ze bubakire isinagogi ni ubuhamya twahawe n'abatware b'abayuda baravuga bati ni isinagogi yacu niwe wayitwubakiye urwo ruhare yari yaragize ku bikorwa byo kubonera abo bantu aho bazajya basengera narwo rwakoze Yesu ahantu Yesu aravuga ati ni ngombwa ko uyu muntu atabara bavandimwe bakundwa muri Kristo Yesu umwami wacu dukwiriye kugira uruhare mu bikorwa by'Imana burya iyo dukora iyo turi gushyira mu bikorwa tuba dushyira mu bikorwa ubutumwa bwuzuye ubutumwa bw'amagambo ariko ubutumwa nanone bw'imirimo Yesu aravuga ati muri inshuti zanjye koko ariko nimukora ibyo mbategeka ni ukuvuga ngo gukora biduhindura kuba inshuti za Yesu bagenda baba inshuti za Yesu iyo bakoze ibyo Yesu abategeka aba bantu bakora bashyira mu bikorwa nibo banyamugisha aba bantu bashyira mu bikorwa nibo bari mu cyumba gishobora kuzagerwamo n'ubutabazi bw'Imana kuko gukora byabahinduye kuba inshuti z'Imana ndagira ngo muri uyu mwanya ngere ku musozo ariko mbibutse ko gutabara kw'Imana guhari imbaraga z'Imana zirahari ziracyashobora gukora muri iki cyanditswe tuvanyemo ibi bintu bitatu gusa ariko ibintu byaduhesha amahirwe yo gutabarwa n'Imana bishobora no kurenga ibingibi ariko ibingibi tuganiriyeho muri uyu mwanya ndagira ngo natwe bitubere indorerwamo twisuzume turebe mbegaho nk'abakristo bakijijwe turacyashobora kuvuga amakuru meza y'umwami wacu turacyashobora mbese gutanga ubuhamya kuvuga mu ruhame iby'imbaraga z'Imana zakoze muri iki gihe isi yihebye ntidukwiriye kwihebeshwa n'ibiriho dukwiriye kwibuka ko dufite Imana itabara ijambo rya kabiri twaganiriyeho ni uko dukwiriye kurangwa n'urukundo ndetse urukundo rukabyibuha cyane muri twe rukagura imipaka tukarenga abo twita inshuti tukagera no ku bandi barya tutita inshuti iyo twabakunze cyane bikora ku mutima wa Yesu bigatuma umwami Yesu adutabara aho turangirije dukwiriye kugira uruhare mu bikorwa by'Imana ubu ngo abantu benshi bacitse intege ubu abantu benshi barananiwe ariko ntiducogore ntitureke imirimo yacu kuko tuzabona igihembo cyiza
Pawulo yandikira Timoteyo urwandiko rwe rwa kabiri gice cya kabiri murongo wa 19 yaravuze ati urufatiro rw'Uwiteka ruracyahagaze kandi rwanditsweho aya magambo ngo Uwiteka azi abantu be. Imana iratuzi, Imana izadutabara, dukomeze tuyigirire icyizere, dukomeze tuyiringire, Imana ifite ubushobozi kandi umuntu wese uvuga izina ryayo agerageze atandukane n'ibidatunganye. Imana ibahereze umugisha mu izina rya Yesu. Amen. Dusenge Imana. Nanone Imana ishobora byose turagushimiye. Uyu mwanya uduhaye wo gusangira n'abashoboye kutwumva bose ijambo ryawe. Turasenze kugira ngo ukomeze kuriherekeza kandi umuntu wese akomeze kuritekerezaho no gushyira mu bikorwa icyabwiwe nawe muri ryo. Dusenze twizeye mu izina rya Yesu Kristo Umwami wacu. Amen.